cyakora cyo nkubwire cyo uriya mpfizi iribya mbese uko nakoraga ndagasore nasanze nawe neza neza ntabwo wigeze uturera abajeje ibyo byabijeje biba biraho ngaho uyu ibyo ntabwo abikora reka nkubwire sibyo mbabarira umwihorere kuko uriya twazamubwira ngo iki twubuze ukuntu akunda tutravu uzi ukuntu amwuba ni gute twababwira ngo tutravu ntaho hari ngo twaramwirukanye kuko niwe wabwiye tutravu ngo ajye asuzugura kuri iyo uya witekereza gutya reka dutegereze ko muzasezerana birashoboka nk'uko bitashoboka William arahinduka nk'ikirere urumva ushobora kwitwara neza nk'uko ubyifuza iki n'iki n'iki ariko menya ko William ahinduka Sekibi we ushobora kwitwara neza nk'uko ubyifuza iki n'iki n'iki ariko menya ko William ahinduka bo nta kibazo rero ubwo nzabona ugize ute umpamagaye mbwira ko ugiye kuza nta kibazo William yaje ntaze wabura kuza we amataraza ukazaza yaje ariko wajya ugira ubwenge ok ntacyo saba turi kumwe sha France we simba banze ko tukuzimanira neza neza nta kibazo reka mbere mu rugo ngize uko nigenza nako mbari mukora maze rero sinago uyu munsi kuba nabatumijewe na Betty Betty nyumva niwe ndi kubwira umunsi kuba nabatumijewe na Betty ndagira ngo mbahumure amaso sempa nonseka ibintu ngiye kukubaza oya icyo nsetse umuntu umuhungu yaje akubwira ko yaryamanye na Betty ni umushuti wawe wa wundi wamumenye ute ntamutipe ni mutoni wamugize mutoni watumye mumenya ko mutoni yatumye mumenya ko babona mutoni yambwiye iriya sitori yambwiye ko aziranye n'ujya mutipe wakoze biriya nyine ariko mu by'ukuri njye ntabwo nari mu Betty uriya muhungu wowe wigeze sempa mbwize ukuri ni wowe wahaye nimero uriya muhungu kugira ahamagare Betty umunsi amuhamagara nta nimero yamuhaye Betty uriya muhungu aguhamagara ntabwo yakubwiye ngo ni sempa mugutumyeho yambwiye ko abana na sempa kandi ari nawe wamuhaye nimero yanjye mwafunguye amaso mwaretse kwica urukundo rwanyu kubera umuntu ari kubica urukundo reka mbahe ingero nyinshi kuki niba mudatekereza umuntu araguhamagaye ngo nimero niyo yayihawe na sempa sempa si we yamuhaye nimero nta nubwo baziranye yamweretswe na toni urumva umunsi baza ngo bajye kukwagiriza ko wajyamanye n'uriya muhungu ntabwo wari uzananye na toni uriya muhungu niwe wamushatse kugira aze kukwagiriza Betty ko bajyamanye aha toni yambwiye ko azanzanye wa muhungu akabihanye mu maso ya Betty kuki se mwumva ko uriya mwanya wose hari ikindi kintu njya kukwibarira uriya mwanya wose wamaranye na toni mugenda aramugira gute wigeze ubona toni se toni we imyaka tumaranye rwose ntabwo wigeze umubona toni se ntabwo wigeze umubona senga sibyo noneho habayeho ikibazo cyawe na Betty toni agiye gusenga toni agiye gusenga sibyo kuki mudatekereza kuki ibyo bintu mutari kubibona nonese ushatse kuvuga ngiye kubabwira ikintu kandi kiri bubakomeretse mwese niyo mpamvu usigaye mbwira amagambo toni wowe ukagira ngo ni umusazi cyangwa ni kumwanga nta kintu ntagira toni njyewe ntacyo mfa na buriya muhungu ntabwo muzi nawe umenye kubera senga ariko mwari muzi ko toni yishyuye uriya muhungu kugira ngo aze gukora ibyo yakoze byose toni niwe yishyuye uriya muhungu yaje kwagiriza Betty amwishyura iki amafaranga ntabwo ibyo yabikora ngo ntako mu mujyana toni nta kintu mupfa mu by'ukuri mfite ikinyabukuru zijya nari muzi uriya musore ese ko mbona toni ari umwana mwiza biriya bintu yabikora n'ubu ntabwo muri kunyemera
Shangi ntabwo ndi kubyumva. Ntabwo uri kubyumva sibyo? Ndumva ntabyumva. Ejo bundi none aho nzi uburyo yatekerezamo ibyo bintu n'uburyo yarabaye. Ariko se reka nkubaze. Ubwo wigeze ubwiza kuri Semba ko wari kumwe na Tony ugahora n'umuvuga gutumwa nge nta kintu mpisha Betty kuko ndabizi neza iherezo zangarukira. Wigeze ubwira Semba ko muri kumwe na Tony haje umuvuga gutumwa kugira yuko Imana yakoretse kubana na Tony. Kuva ryari wowe Imana yerekana kubana na Tony wigeze ukundana na Tony? Ibyo yarabikubwiye? Nde wana n'undi? Uyu nguyu. Ngo Imana yamweretse ko azabana na Tony. Ariko ndumva ibyo ngibyo atari ibyo. Nuko gusa nuko uyu nguyu tutari twakongeye guhura ngo mbe nabimuganiriza nyine ariko ndumva ibyo ari ibintu kuko n'ubundi ari byo umuvuga butuma mwambwiye byo nabyo byambereye mu rujijo. Sinigeze mbyemera. Ari nibyo byo kuvuga ngo wenda ndabana na Tony nta bindimo. Sinzi niba bizajya wenda niba ari kugira ngo wenda dukundane by'agahato nanjye nabitekerejeho birancanga. Reka nkubaze. Gute utekereza ko uriya musore sibyo? Uyu ntabwo yari amuzi yamuzaniwe na Tony sibyo? Araje araguhamagara yaragiye aragufotoye sibyo? Ntihaciye kabiri tona abaye umuvuga butuma umusenzi mwibona mu byumba by'amasengesho ngo mujya kurara mu byumba by'amasengesho. Kuki mudashyira mu mutwe ngo mutekereze ibyo bintu ariko? Ko abantu niyo mpanze ari babi? Ese tona akaba ahuriyehe n'ibi ngibi mu by'ukuri? Ese ari kubikora ngo abigire ibintu? Wowe inyungu ntabwo uyibona. Icyo nzi cyo Tony niwe ari kwica ubukwe bwawe na Simba mu byange cyangwa mu byemere njyewe mbifitiye igihamya ko ibiri kuba byose. Tunabifite mu rubanza. Ese shiri wowe urabyumva gute? Ese ubundi nyuma yo kuba byose biba Tony mubanye mute? Njyewe ndumva nabuze icyo mvuga rwose. Urumva nabuze icyo mvuga? Kumba ntazi ibiri kumba. Ibyo ndi gukora byose murabizi ko nta ntego zanjye bwite mbifitemo. Ariko nakoze ibi kugira ngo mwerekeko. Baguhumye amaso kugira ngo bakumve bakurekanishe n'umukunzi wawe. Nta kindi. Bikorwa na Tony? No, ubundi muntu abazi cyane kurusha Tony ninde? Ninde? Wewe nibwire ko Tony atigeze asenga? Mwese mubeshya. None uyu munsi Tony n'umuvuga gutumwa ibyumba by'amasengesho iki abonye umuntu uze abikosha. None se akaba ari gukora ibi kugira ngo bigende gute? Kugira ngo mbane nawe. Umva mubwire ikintu ashaka. Njyewe mfatiye ku biriya by'uriya muvuga gutumwa. Icyo Tony ashaka kimwe ni uko adashaka kubana na Semba. Urumva ibyo kuba mukunda nacyo ngo gushaka ibyo ntubimbaze ariko gihe cyo mbahubuye ha maso ni ukubereka umubi ariko arabigiraho mubi nta kindi ariko rwose iyi ni ya dushe nasize nubatse ko dore do ni iyi ngiyi ndabona ko se itashatse akantu ka kenda buri washyira cyangwa umufuka ugiye umuntu ajye yogana kuko nta bantu baba batambuka wenda ngo aha ni mu gikari mugikare mwana wange ubu nta kibazo ikarabire ntacyo se nabo waba uri koga cyangwa ukagira undi mwana oya nta uza hanga ubundi ukaraba nkureba nta muntu ushobora kwinjira hanga ngo araza kukunguruka kandi noneho urabona ibi bizengite mwana wange urabona ukuntu byabaye umwenda ahariho cya mbere ubu mwenda wari uriho kijyana na cya kizengite dore ubu ni ibya gatatu none se mwana ubu rero dore nyine ubu ngubu ndi koga ngiye gusubira mu mujyi nayibona ko gusubira mu mujyi wa Kigali cyo guhangana n'uriya mujyi ndabona ko uri ubyitegurira ariko se mwa ubwo kuko kuhuse uragenda ugahera ubu n'ubu uragiye uzagaruka imyaka irangiye ntabwo kuko bitewe n'uko maze kubona ukuntu umeze ntabwo nshobora kugenda ngo ntinde ahubwo muze rwose gerageza ihangane ugabanye inzoga rwose kuko wowe inzoga zahabituma uhita usaza uragenda ukanywa urwagwa ibi biyoga byose bya mvironoma wowe bimeze nk'ibyo ruhurura ikwiye kujyana nibyo uba winywera bwa desa none se nzireke nushaka uzigabanye kabisa byibuze ujye unywa akayoga gapfunda ikintu ukajya unywa ibi bya mvironoma byose ubu se ko wakahabaye ukayenka ipfundikiye ubona ukuntu babyenga bakabipfukamaho baka umugore n'abagore benga inzoga kumuseta eka twashize iseseme no ariko umbwije ukuri icyo nagusaba wakimvuramo oya ngiye dore gahunda ubu ngubu mfite ngiye ni ngiye Kigali nzakoreza 2020 sibyo uriya murima wakunaniye uhinge urumva ushaka abantu bawujemo bawuhinga ujye ubahembe kuri ayo mafaranga bahurime rwose bateremo nana kubana makeya rwose umbwire ngo nzi nongere nshundi kutu umva rero mwana we sinjya nange
ngo njye ndyahananye nabitangana sinagusuzugura sinanabihanye nako sinanakubwiye ngo ukoze amakosa kuba umpanye inzoga ukazampa ibyo 2020 ntahengisha ndabikwemereye ndabikwemereye torahonda kuko rwose nabikubwira wabona nyohereje ukagira ngo nayo kumwe oya oya icyo cyo nakemeye njye nkunda guhanwa kandi byo kandi ni namu ngira nziza oya nibyo eh ndaremeye mu rwagwa nzambira no mabubiretse ahasigaye uhingishe kandi nimara kubona ko hari ukuntu mfatishije wowe ibyo byose twayiwaza naza kubwira tukajyana nawe tukajyana I Kigali na murumuna wanjye uriya wabaye ikidebire ukanye mu rukankure nanga muri iki cyaza tukaba turi kumwe mu mugi none se ko ntabashije gukora ibyo ukora nkaba ndi umuhinzi uzanjyana I Kigali umpuye umurimo untesheje umurima wanjye use muse ntago dushobora kwicarana ahantu muho nko muri mu kabari ndi gucuruza inzoga ukajya wakira amafaranga no kunanirwa Iyo mbya ntabyo ari warambwi inzoga zipfundi none se ufite ufite nakabare kandi ari nkubwira ko ari yo projet y'ubuzima hari nubwo twanagerayo rero nizo nzoga ntazihana burundu burundu uko gicuruza umpereza kuko ngiye kunywa nagombye oya nuko bimeze rwose wewe ikibazo nzabajyana I Kigali hanyuma n'utujyana I Kigali se twadufaranga 2020 bambwira ngo nashyira mu bahinzi uzatuma mbinge uzaba mwaramaze guhinga ni nyuma yo guhingisha okay uko muzeni mamuzeni mukuri gura ndagukunda cyane ndagukunda cyane n'ukuri simba numva niwe muntu wa mbere nkunda simba numva nuko hari ikintu cyaguhungabanya ntagomba numva ko hari ikintu cyaguhungabanya na gitoya urankunda ndabizi kubera ko muzeni nkubuze nkubuze mba numva mpombye ikintu kinini cyane abjana nuri se twahageze rega ka kantu ngo kumve ka bantu niko nagira ngo mwake ariko siko ibintu byose mu rugo biba bihari n'icyo uba wakumbuye koko ako rero ntunateke ibyo byose biranahari ariko hari akantu kadahari nta gakize kira hari akantu kira turi akantu kari hariya kari marsha iyo ukantu kuko sinari kukaza ntabwo wibuka menye uzi ukuntu yumva zino tiketi ndazikunda reka nkubwire marsha nsigaye numva ahubwo nagura nyipaki yose nkayigumisha mu aha nicyo tugomba gukora ni ukuri pe ndabona ariko biri buri gukora akazi ariko ntabwo nari kukuza ntabwo nari kukuzana ariko icyo umutima ushaka ariko wari kunuma ariko reka nkubwire n'ikintu nubwo twitara uyu rugo we yananze kukubwira pisi yumva buriya warampimukiye kandi wankoreye ibintu ntatekerezaga ko wankorera uzi ukuntu nkuba hape uribuka kandi nigeze kukubwira ko mu bagore baherekezwa muri iki gihugu ni babiri ni premier dame nawe ariko reba ibintu wankoreye koko ukampa amategeko warangiza akaba ari bikagaragara ko ari njye wayishe bantu bampimukiye pisi si urabona ndumva sinari nahamye ko atari bunyirukane ushobora gusanga rwose ari bunyirukane ntari bwongera kubwinjiramo ndabizi pe ndanabyemera cyane ntabwo ngo wakane ko naguye mukire none se wabikoreye iki ariko ni ukuvuga ngo pisi nabonye ni nabikora kuriya biribu byari ikindi kintu ihangane nabikoze kuriya ariko ibyo kugira ubundi bwoba n'ibiki n'ibiki byose humura ntacyo uri bubi ngewe ubwo nyine nagusabye kuzampagararaho hariya wari kuza ukavuga uti nasubireyo pisi abari naje kugutekerezaho nyuma mbona ntabwo byavamo niba ukuntu yari ashize n'umushyitsi n'iki nabitekerejeho ubona nabanje kubareba mpagaze yereka ku muryango ndeba ukuntu bimeze mba ntabwo ariko uzi ko utazongera kumpa itegeko ritari ry'akazi ngo ndikore no ugomba kubikora biriya ntabwo nabikora ntakubonye rwose hariya nagira ngo uraje umpagarareho numvishije ubundi ndavuze na ntakinjiye ahubwo abari umwinjiza ndi kubyumva pe gusa ndagusaba imbabazi nakoze ikosa ariko nabikora mwa buriya buryo bundi ntako ndi kuntu nari bugenze none se sibyo nakubwiraga inama nari nakugira ko ugomba kwitwara neza bigatuma nakura kuntu bizakunda none utangiye kugenda ubimenya ariko ari ngiye mu makosa kandi twari kubikora twese nta n'umwe ugiye mu makosa ubu se buriya munaza akamenya ariya ko umushuti atazabimuhisha kandi yambwiye ko asize ameze kamera iyo kamera sinzi ahantu iri ntazabibona ko twinjiza umuntu sinaza kubyo si mama humura ibintu nkuko ari njye nabikoze byose ndaza kubigenza neza nta kintu kimwe uri buze kuba abuja uzi ukuntu nkubaha pe ariko ngiye buriya byanyeretse indi sura nabonye nimenya ahubwo hari ikindi kintu wari ugambiriye nanjye nabivuze nabona nzi ko ujya atabigenda kuri aho nabona nzi ko wenda numva ko ndabona wari wanyibwiye ko uzi ko hari umuntu pisi agiye kuzana ngo mbihagarareho wari ubizi ko n'uriya mushyize agiye kuza nyine nabibonye hari ikizuba ahubwo bwa bwiyunge bwanyu ni njye mwiyungiyeho
tutra gihanganire byarabaye ko nakubisongera sibyo kumura kandi tugatekana tegereje ko paturaza rwose ngiye nasize ari ugutware byuzwe yari yarakaye se chibi we warame muchiye narimbaye onuje n'umuryango wanje narubahwaga umuryango wanje warashe uransenya urandimbuye se chibi we ariko zwe uriya mugabo n'umugore ubwo amaherezo biza kugendekera bite mama nabyo azamenya uriya mugabo bimfashemo tumukura amafaranga n'umukire nta gushidikanya ko iyi filime iri muri filime nziza zisohotse uyu mwaka bigaruka filime ni filime nziza cyane isohotse vuba aho kiriya kigabo niba uzi neza ko gifite akantu reka nkititize nkikambakambishe nkigendeshe n'amaguru nubwo gifite imodoka urabaze kumfasha mama bibera isomo abagabo bose bagenda kutwana nkamwe kandi bafite abagore ni filime ivuga ku mwana na nyina bashaka kurya umugabo amafaranga kubera guca umugore w'inyuma akaza agatereta umwana ndashaka miliyoni uzinzanira niwanga ndabivuga umugore wawe abimenye umusibezo ejo bundi nzabone magana ye cyaho se wigeze rwa komine hari izuba ufite kurikira iyi filime kuko kugeza ubu hariho episode ya mbere kugeza kuri episode ya karindwi jya kuri YouTube channel yitwa Bigaruka Series niho iyi filime iri gucaho.